Yagusubije mu izina rya Yesu Kristo wowe udukurikiye uyu munsi. Njyewe nitwa Pamphile ndi kumwe na Yeme kuri kamera no ku majwi. Dushimiye Imana ibanye natwe katugeza muri iki gice turimo. Nkuko mubibona turi kumwe n'umuryango mwiza, nagira ngo tubasabe badusuhuze batwibwire tubahe ikaze batuganirire. Ni karibu. Murakoze cyane. Nubundi kuba natwe tugize umugisha wo kubana namwe biratunejeje cyane. Nge nitwa nta mugabo umwe Etienne, nkaba nubundi ndi kumwe n'umuryango uko mubivuze. Harimo umudamu wanjye n'umwana, reka nabo babashe nubundi kwivuga amazina kuko ni abantu bakuru. Natwe turashima Imana kuko tubashe kubana namwe. Nkaba nitwa Nyirakamanzi Suzana. Murakoze. Nanjye ndi kumwe n'ababyeyi banjye nk'uko mubibona, nitwa Imanizabayo Rachel. Yego. Dushimiye Imana duhaye umwanya kugira ngo tuganire n'abantu badukurikiye bari mu ngeri zitandukanye. Ni umugisha udasanzwe gusanga umuryango gutya, kandi icyo mutavuze muhuriyeho gikomeye, mwese muraririmbana muri korari imwe. Nabwo bwabyo ni ikintu gikomeye. Reka manze nsenge ndaza nkubwira impamvu ubonye mbivuze nseka. Mana Data, turagushimiye kuko uri umuremyi wa byose, ushobora byose, urera ubera hose icyarimwe. Warakoze kuturinda mu myaka yose itambutse, n'uyu munsi waturinze uduhaye guterana gutya. Niyo mpamvu tugutumiye kugira ngo bane natwe twuzuye umwuka wawe wera. Ntabari twe ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro. Duha umugisha twebwe abari hano, kandi umwuka baratubeho cyane. N'udukurikiye na umwuka wera muyobore, amusobanurire ibyo twavuga twabivuga mu buryo bwacu, ariko umwuka wera yabisobanura mu buryo bwiza. Urakoze, bane natwe muri iki kiganiro cyose kwiza gisoje, tubisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen. Impamvu ubonye mbivuga mvuga nti ntago ari ikintu cyoroshye, nuko nigeze nabona umuryango yari umugabo n'umugore, ariko bo baririmbanaga muri korari. Noneho kubera ibyaha by'umwe hanze mu kazi, bajya muri korari akamurondora, urugo rukahinduka intambara. Duhereye kuri icyo ubwacyo, mwebwe mwumva mute kubana muri korari? Noneho nk'umwana uri muri ya myaka, ndabibona ko ageze muri ya myaka myiza yo gutereta no guteretwa, buri wese araza kunsobanura icyo kintu. Ese nta ntambara byaguteje? Ese byakubereye byiza cyangwa ahubwo hari ukuntu byajyaga bikwangamiramo mu buryo bumwe n'ubundi? Murakoze. Murakoze cyane. Mu by'ukuri nk'uko mubivuze, hari abantu babana ariko umwe akaba asharira mugenzi we. Nge shima Imana ko Imana yangiriye neza. Nkimara kuyimenya yampaye isezerano ry'umufasha. Uko biri kose ntabwo nari nziranye nawe, ariko yari yaragiriwe ubuntu bwo kuntanga mu gakiza, kuko nge nahoze sengera mu idini y'Abakatolike. Ubwo rero mvuyemo nje muri ADPR, niho naje kugira umugisha, maze kumenya ko iyo umuntu amaze kugera mu gakiza Imana imuyobora. Nagize umugambi w'uko nzayoborwa nayo, Imana yengenera umufasha. Uburyo twamenyanye ni uburyo bw'igitangaza, kuko aho yasengeraga hari kure y'aho twari dutuye, ariko Imana imaze kumunyereka ko ari we tuzabana ikoresheje uburyo butandukanye. Narabihanuriwe, ariko nanjye mbona ibimenyetso. Ubwo rero naje kumuzana ari umuririmbyi, tubana ari umuririmbyi, ndetse yari n'umudiyakoni. Yagize umugisha wo kuba umudiyakoni ari umukobwa. Ubwo yinjira no muri korari. Maze kumuzana twakomeje kubana mu murimo w'Imana kuva twakwinjira muri korari muri 92.
niho mbese twabanye muri korari pardon 93 ahubwo nge ninjiye muri korari 92 kuko we atari mu gace kacu yasengeraga ahandi ariko maze kumusohoza tumaze kubana yahise yinjira muri korari Witsemba tubana kuva muri 93 kugeza ubu twagize umugisha wo gukomeza kubana mu murimo mu bihe bitandukanye Imana igenda ibana natwe igihe kiza kugera n'uriya mwana wacu nabaza kwinjira muri korari hari abandi bana babirakurikira ariko nagize umugisha wo kuba ari we wahise mbese yinjira muri korari turabana dufatanya umurimo w'Imana muri make nshima Imana ko umudamu wanjye namubonye ari umugisha ibihe byose tumaranye haba mu ivugabutumwa dukora mbese Imana yagiye tugirira neza turashima Imana ko Imana yagiye ibana natwe mu buryo bwose murakoze. Hanyuma kuba mwarisanze muri korari musengana na cyane ko muri iyo myaka hari ububyutse bwinshi rwose umwuka wera rondora akarondora n'utuntu twose mvuye ngo nicyo wambariyeho ntabwo byajyaga bibateranya ngo ube wiriwe hirya unimukera muri korari Imana ariko uri mu biki Etienne bira bintu wiriwemo umugore yabyakiraga gute? Murakoze cyane. Ubundi uko biri kose umugenzi ugana mu ijuru ahura n'intambara zitandukanye Satana turasaho uko biri kose ibibazo mu isi ntibibura ariko Imana yagiye ibana natwe ibyatubaho byose tukaganira nk'abakozi b'Imana tugapfukama aho twagize intege nke Imana ikatugira neza uretse gusa mw'ibyo bihe tumaranye ndashima Imana kuko nta gikuba cyacitse hagati muri twe waboneka kidasanzwe hari igihe abantu bubaka ingo ugasanga ibintu byazambye yenda barahamagara abayobozi bati muze mudufashe ibintu byanze ariko nshima Imana ko mwiyo myaka tumaranye ntabwo twigeze tugira ikibazo cyatuma hagira mbese abantu baza kudukiranura wenda se ngo hari ibintu tutahujeho no kuvuga ngo mbese nabwo shima Imana kuko Imana yagiye ibana natwe mu buryo bwose murakoze. Yego. Hanyuma umumpere mikrofone maze mubaze hari ikindi kintu nyakubahwa Etienne atavuze ko ari perezida wa korari Witsemba akorera umurimo mu Rutsiro ariko kandi yatubwiye ngo mwashakanye n'umudiyakoni wabaye umudiyakoni ute ukiri umukobwa? Ubundi ku mudugudu wacu narindi mu yindi paruwasi Rundoyi ariko ariyo yabyaye n'ubundi yigasovu nasabwe bamaze kudutandukanya twari turi kumwe mbere ubwo ndi ku wundi mudugudu witwa Busasamana ubwo rero icyo gihe bagajya bafata abakobwa bakabagira abadiyakoni bakafatanya n'ibindi byiciri ubwo nakoraga umurimo w'ubudiyakoni narindi umuririmbyi wa paruwasi yitwaga Umubibyi muri Rundoyi niho nakoreraga umurimo w'Imana. Niba umuntu dukurikiye yarebye ikiganiro cya mbere twagiranye na perezida wa korari Witsemba yashatse mu gihe cy'ubukene nishatumye wemera umusore w'umukene nkuko wabitubwiye ariko wenda araza bigicemo gakeya kuko hari utarakuye iki cya kiganiro ndabikubwiye tuse kwanza wibutse ubukene bw'icyo gihe ukuntu bwari bumeze ko kiba byemeye. Ubundi muri icyo gihe nicyo giciro cyari kiriho nicyo giciro cyari kiriho ndetse iwacu ahubwo gari menshi no batangaga 6 inkwano iri iwacu bagatanga 15 kuko ari kwishyamba iby'ishyamba n'iby'amayaga biba bitandukanye. Ubwo hano muhafata nko mu mayaga ruguru iwacu nta ntoki zari ziriyo ni kwishyamba hari kumwegege wa parike iri rya Gishwati iri parike ya Gishwati aho rero ubwo habaga hari mu gisirimu bakwa ako menshi ntabwo cyari gisirimu usibye ko bavugaga ko bo nyine bifite bagomba gusabisha agatahuje na yino
ibihumbi 12 muri Yakobo 15. 15 hariya perezida wayavanye. Murakoze nk'uko mubivuze, mu by'ukuri rwose Imana yampamagaye noroheje nk'uko mu kiganiro twagira nk'uko mubivuze nabivuzeho, maze kubona isezerano ry'umufasha kuko nari noroheje nibajije icyo nakora, ariko muri icyo gihe naje kujya kwinjira mu kazi. Hari umushinga wa Jebeka abantu bajyaga gukorera amafaranga, wari mu gace ka Gishwati. Icyo gihe umuntu yakoreraga amafaranga 100 ku munsi. Ubwo rero nagiye kwinjirayo ndakora ngira ngo ndeko nabona ikimfasha gutangira gusaba. Narakoze mpembwa ukwezi kwa mbere, niho nabonye amafaranga yo gutangira gusaba. Ndibuka ko icyo gihe nahembwa 2,400. Ubwo rero naragengura amasaka n'ubundi ku isoko ryo hafi y'iwacu ahitwa mu Muyira. Icyo gihe ipara y'amasaka yaguraga amafaranga 30. Naragengura amapara 30 ndayazana. Ubwo ipara ni nk'ikiro? Ubwo urebye ipara yabirenze ikiro, irenze ikiro kuko yenda abantu bavuga mu buryo butandukanye. Hari ababyita mironko, abandi bakabyita ipara, ariko mbese isumba ikiro. Ubwo rero natangiye ubukwe nkoresheje ayo masaka nari nguze, narabetesheje mbona ifu. Ubwo nshakamo imisururu cyangwa se ubushera, ntangira ubukwe. Ubwo kugira ngo nzabone amafaranga bari banciye, naje gushakisha uburyo nahinga ibiraya ahantu. Mbona akantu naje guhinga ngasaramo 3,000, ndumva 3,500. Ubwo kugira ngo uzabone inkwano wabanje ukora ukwezi kwa mbere ubona 2,400. Ubwo abayo kujya gusaba irembo. Kugira ngo uzabone inkwano ujya guhinga, urahinga, urabagara, birero urasarura. Ujye kuntu umukobwa umutegereje cyane. Nuko ubwo rero nyine niho nabonye umusore wabikora akajya guhinga. Byaterwa n'urukundo akunze. Ndaje nkibazo umukobwa wawe kumwicaranye. Umuntu ajye no guhinga atavuga ati hano nzakura inkwano. Ayiwe mana we. Hanyuma asaruye munsi ahita abona ibya 15 y'inkwano. Oya, icyo gihe ntabwo byabonetse kuko amafaranga banciye natanze mu byiciro 2. Uri kopesheje se umugeni? Natanze mu byiciro 2. Banamuguhaye? Oya, natanze make ikigabanye. Ubwo maze kubona andi ndagenda naho ndatanga, mbona gusezerana. None se kamaze madamu wawe icyo gihe ubonye umugabo wawe akwa inkwano nako yamunaniye kuyibonera icyarimwe ayitanga mu byiciro wumvaga urugo uzabona bigutunga? Ubundi bitewe nuko nanjye ndi umukobwa nari narize iby'ubushake. Ubwo rero ntago numvisha ikintu uvuze pe. Ubundi hari umuntu ushaka barambangijanyije nkuko batangiye bababwira ntabwo twari tuziranye. Ubwo rero njyewe nari narumvishe ko hari ubushake umuntu ashaka Imana yavuze. N'ubushake bw'Imana wibuhina rero. Uyuvuze ngo ubushake byancangaga ikintu uvuze. N'ubushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana. Nukuvuga ngo n'ubundi tukiri urubyiruko kuko nababwiye ko nari ndi muri korali ya paruwasi y'Umubibyi, twajyaga mu ivugabutumwa. Korali iserutse mu giterane cyabaga ku mwaka. Ubwo twagiye Gisenyi tujya mu iteraniro, baza kuduteranya ari urubyiruko gusa, baraduhugura batubwira ku by'ubushake, gushaka mu bushake bw'Imana. Iryo jambo ntongere kurica. Mu bushake bw'Imana.
numva ndabikunze ni muri 83 niho twagiye mu giterane cy'igisenyi numva ndabikunze numva nanjye shaka kwinjira mu bushake ndavuga ati nibwo bimeze bityo nkaba narihanye ntabwo nzashaka Imana itavuze nuko ngo nubundi abantu barandambagizaga numva muri nge hajemo ikintu cyo kujya mbabwira ngo ntabwo nari nakura kuko nimbabwira ngo ntabwo shaka gusabwa bazambaza impamvu kandi nkabona ari abantu batabishyikiye nubwo babaga ari abakirisitu nabonaga ari abantu badashyikiye by'ubushake bw'Imana nigira inama ko nzajya mbabwira ko ntari nakura bakambaza none uzakura ryari nanjye nkababwira ngo nta igihe cye cyagera muzajya ahandi babura igisubizo bakigendera ubwo rero maze gusabwa gutyo nkuko bababwiye icyo gihe yazanye 9,000 azanye 9 ndavuga ati uko biri kose ko hari 9 iri iwacu ubukwe budafite amikoro bwamaraga imyaka 3 ubudafite amikoro bwamaraga imyaka 3 bagitegereje ko burangira no kuvuga ngo nanjye ubwo nta kibazo nagize navuze ati igihe gazabonekera gazaza guzure nta kibazo cya jugujugu twari dufite ubwo rero igihe cyarageze n'ubundi 6,000 arabizana none se ubwo nyine yatangiye umushinga w'ubukwe bimara imyaka 3 oya ntabwo yagezeho nibwira ko 2 ariyo yari igiye kuzura ese kuki ubwo bwanyu bwatindaga uzi ko n'uyu munsi no kurambagiza iyo myaka nta wayihanganira nta muhungu wabwira umukobwa muri kino gihe ngako reka ahita kuba iyo myaka 3 yose z'umwanza wantegereje iki ni ibyumweru amezi ubukwe bwanabaye bwanarangiye twebwe bakoraga bitonze ubona nta kibazo nawe ufite ubwoba ko bazamujyana se ntawe nicyaguhaga ibyiringiro se ko atazajya ahandi atazabona nk'undi mukobwa wifitiye amafaranga natwe rero kuko twari dukijijwe twumva ko ari Imana yabivuze nta niteganya igihe ngo ntibizaba ibyacu ubukwe inkwano arayibona arakwa ariko se ubuzima ubwo ntiwasanze n'ubundi nabwo bizakomeza gupfundikanya kubera ko n'inkwano bapfundikanyije ubundi nkimara kwinjira mu by'ubushake bw'Imana nyuma yaho twagiye mu iteraniro igitarama hari Muhanga ngezeho ndebye akarere kaho mbona nta musaruro mwinshi gafite ndavuga ni iwacu uhavuga nabi bitewe nuko ubwo mwari mwagiye Nyabisinda bitewe nuko hano iwacu heraga cyane ni muce z'ishyamba heraga imyaka bagahunika mu bigega ndavuga ati igitarama ndavuga ati igitarama niho hantu mbonye hadafite umusaruro nasanze isoko ryaho ari inyanya n'ibijumba n'ubugari ndavuga ati uw'Imana izavuga akaza avuye igitarama nzamwemera niho hantu mbonye hatandukanye n'utundi duce nagezemo kubera ikizi ubwo bitewe n'umusaruro ntasanze mu isoko none se kuki wari wemeye kujya kuba ahantu atari ibiryo ubwo Imana yo yavuze ibizi kuzabaho nicyo nashingiragaho yego none se umugabo yaje guturuka igitarama ubwo rero nabonye nyine aturutse mu aka gace kuko nari namaze kuvuga ko hazaturuka hose nzamwemera nta kibazo nagize kuvuga ngo n'igitarama kwemera umugabo waho ni ukwereka Imana ko wamaramaje ariyo mu ijuru yabivuze no kubanga abagabo b'igitarama no ngo kuri wowe umugabo w'igitarama ari we mugabo wa nyuma yazana ari kumwemera niwe mugabo uciriritse Imana ishimwe ubwo ngewe navuye mu nzira ndumva n'umukobwa wawe bigoye kumuha umunyagitarama hanyuma reka mbaze uwo mukobwa wawe ye kuba mu kiganiro atavuga niko muko urangana gutyo urakuze ubu kubana na kandi korari yanyu narayitinye Iyakabumbye agira ijisho rihora rireba ntajya ahumbya iyo wigiriye mu rubyiruko ntuzi Imana ikaguteza ababyeyi n'ibyo wari wabahishe kuririmbana n'ababyeyi wawe wumva bitakubangamiye numva ari byiza biranezeza aho ndi kubona ndi kumwe n'ababyeyi banjye muri korari hari ibyo banangiraho inama nawe nateshutse bakaba bangira inama nkagaruka neza
none se nk'ubwo nk'iyo wagiye mu rungano ukarangara umwuka wera ndabizi nta ari ibintu atagiramo ibanga pe wakinjira mu cyumba bati banza wihane papa nagucyura no mu rugo bati wihanaga ibiki burya umwuka kwihanishaga ibiki wenda umwuka yanze kutubwira oya nta byinshi nari ninjiramo byatuma umwuka ndondorera hagati wenda ni kwa kundi umuntu ateshuka agacumura kandi iyo usabye Imana imbabazi iraziguha ntabwo rero Imana yagushyira ku karubanda nta bikomeye wakoze ese ubwo ntabwo uba ufite ubwoba kuvuga ati papa ni perezida wa korali ubundi se ubwo wakerera umusobanurira ngo nawe umusaba uruhushya se ubwo papa mbasaba uruhushya yaba ari ahantu ngiye kujya nari buboneke nsaba uruhushya ukabwira papa uti perezida sindi buboneke ese ubwo mu rugo uvuga ngo iki vuga papa muri korali nta ni perezida kandi ni papa none se wabyakiriye ute kwisanga muri korali iyobowe na papa wawe mama wari umudiyakoni wa zamani abantu baba dukunda kuvuga mu rubyiruko rw'uyu munsi ngo baba bafite kode ibintu byabo ni bya kera ntibashaka umuntu usirimuka ubibana nabyo ababyeyi banjye nta kibazo nta na hato kuva nakura namenye ubwenge ntaho nigeze mbona bambangamira niyo mpamvu kwinjira muri korali byambereye n'umugisha iyo najyanye nabo mba numva ari byiza nezerewe pe kuko iyo turi kumwe muri korali nunguka byinshi bigatuma numva nahorana nabo numva twahora tujyana muri korali tudasigana ibintu nk'ibyo nyine bari baguhana muri korali oya nta nimwe baraguhana oya yewe n'ubusanzwe uri intama ngiye inshuro bampannye nanjye sinzi izo arizo mu makorali yose naririmbye nta korali naririmbaga batamana nengeye kukubaza iyo wagwanye kutajya kubwira papa utari kuhandeho ingano reka tugaruke kuri perezida ntabwo ari perezida w'abanyonzi ndi kuvuga perezida wa korali Witsemba ndifuza kuguha akanya ukaganiriza abantu badukurikiye ku byiza wabonye mu kuba muri uyu murimo mu byiza wabonye mu kubana n'Imana hanyuma kandi uwo mudiyakoni kazi afite umurimo mwiza niko Pawulo abwiye Timoteyo ndetse yanabibwiye Tito nk'umushumba amubwira ibyo guha inshingano abadiyakoni n'abadiyakonikazi n'abepiskopi umudiyakoni ngo ababonye umwanya mwiza w'icyubahiro kugira ngo ubone uko abwiriza abantu ntabwo uva kuri no kamera rero utabwirije abantu ubwo perezida namara kutubwira ikintu ku mutima we ni wowe turi bugarukeho murakoze cyane uko biri kose nk'uko umudamu yarabivuze hari aho nakosora gake abaye nk'uwibeshya ribagiwe ngiye njya gutanga ibintu bari banciye natanze 8,000 sigaramo 7,000 ubwo rero bya 7 nabyo Imana yaramfashije ndabijyana mu gihe gikwiriye nk'uko mubivuze rero hari ijambo Imana yampaye rikunda kumbamo cyane ndetse numva nariganiza n'abandi bazadukurikira rikaba ryabafasha cyane cyane mu rugo rwabo korali yantahiye ubukwe shyingirwa hari indirimbo bandirimbiye iyo ndirimbo ndetse ninjye bari bayihimbiye ivuga ngo Stefano ngo ushyire Uwiteka imbere inzu yawe ibone umugisha ngo nawe Suzana n'umudamu wanjye ngo nawe uraburiwe ngo wirinde ibyifuzwa n'ab'iyisi ngo Uwiteka niwe wubaka umushyira imbere ubone ihirwe mu by'ukuri numva inshingano twahawe yaba njye yaba we no gushyira Imana imbere ubwo iyo ndirimbo yarihimbwe ni Iyakabumbye nanone ni Iyakabumbye wayihimbye arakora musaza arahimba avuga ati Stefano tega amatwi wumve inama uhabwa ushyire Uwiteka imbere inzu yawe
ibone umugisha. Ubwo iryo jambo bamaze kurimpa mu ndirimbo naje no kurihabwa mu by'umwihariko nk'uko riri muri Zaburi ya 16 umurongo wa 8. Ni ijambo ryavuzwe na Dawidi avuga ati nashyize Uwiteka imbere yanjye iteka kuko ari buryo bwanjye sinzanyeganyezwa. Rero iryo jambo nakomeje kuriha imbaraga, numva mu bibaho byose ngomba gushyira Imana imbere. Hari byinshi byagiye biboneka bitandukanye, ko maze kubaka urugo twahuye n'ibintu bigoye byinshi, ubukene buraza, haboneka ibibazo bitandukanye. Yewe kuri Witsemba rwose ifite igipimo cy'ubukene ku buryo natumbiraga mu ijuru mvuga nti Imana uzandengera, kuko wambwiye ko ningushyira imbere nawe uzanyiyereka. Kuko rero Imana yagiye ibana natwe. Umudamu wanjye mu by'ukuri ndamushimira ko mu bihe twagiye tunyuramo byose nawe yakomeje kugaragaza ko inshingano yahawe yo gushyira Imana imbere, akinda kwifuza ibyifuzwa n'ab'iyi si. Nabwo yarwanya intambara rwose akanyihanganira mu gihe aribyo atari kubona, yenda se nk'imyambaro yenda ari kubona n'abandi, akiyemeza akabaho mu buryo bugoye buciriritse, ariko ashyira Imana imbere. Nkaba rero nabwira umuntu wese wubatse urugo rwose ko yashyira Imana imbere, ko Imana washyize imbere nayo kwiyereka, kandi rwose ntabwo Imana ijya yirengagiza abantu bayo. Ndumva iryo jambo ari ryo naho umuntu wese uzabasha kunkurikira iyo Zaburi ya 16 ku murongo wa 8. Ndumva mbese nayiha umuntu wese wifuza umugisha mu rugo rwe ko yashyira Imana imbere, ko Imana izamugirira neza. Murakoze cyane. Ubundi ngewe ndi umukobwa, nababwiye ko nakoraga umurimo w'uburirimbyi, ariko n'umurimo w'ivugabutumwa narawukoraga. Nkimara kwihana, Imana yampaye umurimo w'ivugabutumwa n'uwo kuririmba byose nkabikora. Yashaka no kuntuma ku mudugudu runaka ikantumayo, yashaka no kuntuma ku muntu ikamuntumayo, ho kugeza uyu munsi niko biri. Byose Imana yakomeje kubikora. Nukuvuga ngo n'ubundi ndabashimiye kuko nanjye mu mpaye akanya ko kugira icyo mvuga. Numvaga ivugabutumwa rigurumana muri nge, nkibaza bizagenda bite, nkumva ishyaka ry'umurimo w'Imana nanjye riranja. Nakumva ibyaha biri gukorwa hirya no hino, nkavuga ati ishyaka ry'umurimo riranja, tuwampa nanjye nkagira abo mbwira gukomera kw'Imana. Ubundi nkumva ishyaka riranja, nkavuga ati wampa abantu nkagira abo mbwira ku buhamya bukeya. Ubuhamya cyakora ni bwinshi, ariko ndavugaho dukeya kugira ngo wenda hagire uwo twarema umutima. Imana idufashe. Mbere ya byose rero turasaba n'ubundi umuyobozi wa Zaburi nshya kugira ngo adusengere Imana. Mana Data, turagushimiye kuko uduhaye umwanya mwiza kugira ngo twumve ijambo ryawe. Turasabye kugira ngo by'umwihariko Mwuka Wera abe kuri uyu mubyeyi cyane, ntabari we ahinduka akanwa k'Imana, nawe akubere indangururamajwi. Dusengeye imitima yacu twebwe abari hano ndetse n'abazadukurikira mu bihe bitandukanye, twinginga Mana, ni wowe muhinzi wenyine uhinga ntusibe, ni wowe wenyine uhinga isuri ntizabitembane, ni wowe uhinga ntihazameremo ibitovu n'amahwa, ni wowe uhinga urubuto rwose rugiye muri iyo mbibe rukera 100, izindi 50, izindi 30, gutyo gutyo. Turinginga kugira ngo imitima yacu ibe nziza,
kandi unayuhire. Urakoze kuko ubyumvishe, bisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Haleluya, Amen. tushimiye Imana kuko itwemereye kugira ngo n'ubundi natwe tube twagira icyo twavuga. Umurimo w'Imana no gukora kw'Imana biratangaje. Numvaga ishyaka rinjya, ariko nkibaza nkanjye niba koko Imana koko inkoresha, ariko ukoresha umuntu uko ishaka. Nkavuga ati ubu Imana intumye ahantu kure nabona itike, ariko nkumva afite ishyaka. Nkumva afite ishyaka ry'umurimo w'Imana, ariko nkavuga ati intumye kure nageraho bigenze bite. Ariko kubwo mu mpaye umwanya mbashimiye Imana. Imana ibanezererwe cyane. Buriya nanjye inzira zanjye ni iyi ngiyi, kugira ngo Imana n'ubundi nanjye mbe nakoraho gake mbumuhereza wibye, kugira ngo n'ubundi ubasha kumva bimugirire umumaro. Imana idufashe. Turebe ijambo ry'Imana hariya mu Isezerano Rishya. Niho tugiye kureba ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohani. Turasoma ijambo ry'Imana ritubanziriza uko ryanditswe na Yohani 14. Ku gice cya 14 turasoma ku murongo wa 23. Turasoma iyo mirongo uko ari 2. Umwami adufashe. Yesu aramusubiza ati, umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye, na Data azamukunda, tuzaza aho ari tubane nawe. Ariko utankunda ntiyitondera ijambo ryanjye, kandi iryo jambo mwumvise si iryanjye, ahubwo ni irya Data wantumye. Umwami adufashe. Iri jambo ryambereye inkoramutima. Numva afite ishyaka ryo kuribwira abantu bose ku isi yose bavuga ko bubaha Imana, bavuga ko bakurikiye Imana, bari mu matorero menshi ataramwe. Nuko ngo Yesu yaravuze ngo umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye, na Data azamukunda, tuzaza aho ari tubane nawe. Umwami adufashe. Iri jambo ryambereye inkoramutima. Ariko abantu bakavuga ko bakunda Imana, bakihuta cyane bajya mu masengero, bajya mu sengero nyinshi cyane, nuko ngo bagiye gusenga Imana. Ariko wareba ibyo bakora ukabona bitandukanye n'iby'Imana ishaka, ariko bakavuga ngo bakunda Imana. Imana idufashe cyane. Nuko ngo n'ubundi ntekereje kw'iri jambo sanga abantu benshi banyuranya no gushaka kw'Imana, ariko bavuga ngo bakunda Imana. Imana idufashe cyane. Ndasaba kugira ngo umuntu wese wubaha Imana abanze atekereze kw'iri jambo Yesu yavuze ngo umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye, na Data azamukunda. Iyo ngenzuye sanga abantu benshi bahora mu nsengero z'Imana, ejo ukumva yagwanye, ejo ukumva yasinze, ejo ukumva yatukanye, ejo ukumva yibye, ariko bwacya akajya mu rusengero bagiye gusenga, bakavuga ko akunda Imana. Nuko ngo uwo muntu agenzura imirimo akora niba ariyo gukunda Imana, niba yitondera ijambo ry'Imana. Umwami adufashe cyane. Ariko irindi jambo ryambereye inkoramutima niriya rivuga ngo na Data azamukunda, ngo tuzaza aho ari tubane nawe. Numva iryo jambo rimbereye inkoramutima. Imana n'Umwana n'Umwuka Wera bazahaguruka. Umwami adufashe. Bazahaguruka mu cyubahiro cyabo, baza basanga uriya muntu witondera ijambo ry'Imana. Umwami adufashe. Ibitero bimugabweho ntaho cyo byamutwara, ntaho byamuhangara, kuko agoswe n'Imana. Umwami adufashe cyane. Imana yacu ni inyamaboko. Nuko ngo abadayimoni bagabe igitero ku muntu ntaho bamuhangara, kuko Imana yacu ni inyembaraga. Umwami adufashe. Uyu mwanya ndumva ndahumuriza abarira bagabweho ibitero n'abadayimoni. Niba agenzura agasanga yitondera ijambo ry'Imana, bye kumutera ubwoba.
Imana n'Imana n'umwuka wera bazaza aho ari babane nawe. Nuko ngo yarambuye ukuboko abadayimoni baratatana. Niyo umuntu nagenzura agasanga ko yitondera amagambo yayo ibyo Uwiteka yategetse akaba byitondera, ye kuhindishwa umushyitsi n'abadayimoni. Umwami adufashe cyane. Abantu bamugabaho igitero, uwo nawe ntacyo umuntu yamutwara, ni ikibumbano cy'Uwiteka. Uwiteka ahagarariye uriya muntu witondera ijambo ry'Imana. Nuko ngo uwo muntu uko yamugabaho igitero ntacyo yamutwara. Umwami adufashe cyane. Umurongo wa 24 hatubwiye ngo ariko utankunda ntiyitondera ijambo ryanjye. Kandi iryo jambo mwumvise si iryanjye, ahubwo ni irya Data wantumye. Umuntu nagenzura rero agasanga atitondera ibyo Uwiteka yavuze, amenye ko atamukunda. Hari abantu benshi duturanye, njya ndeba ukuntu bajya bambwira ukuntu bajya mu nsengero, mu kiliziya gusenga Imana, ariko bavayo ugasanga ngo twavuyeho ngo tujya kunywa twa mitsingi n'ibindi n'ibindi. Nkavuga ati uyu muntu kavuga ngo akunda Imana, ko yazindutse agenda mu mategeko y'Imana ikabitemera inzoga, uyu muntu azataha kiriya gihugu cyo mu ijuru? Bizagenda bite? Ndasaba abanyamatorero bose kugira ngo bagenzure iby'Imana ikunda n'ibyo yanga, kugira ngo bagende nk'uko Imana ishaka, kugira ngo bazahabwe kwa kiriya gihugu cyo mu ijuru, bazahabwe kuri paradizo. Umwami wacu adufashe cyane. Ku isi yose ndasaba kugira ngo niba bakurikiye Imana babanze barebe iby'Imana ishaka n'iby'Imana ikunda, kugira ngo babone bamenye ko bazajya mwakira gihugu niba bitondera iby'Imana ishaka, kugira ngo n'Imana ibakunde ibagubwe neza mu isi, bazahabwe no kwakira gihugu cyo mu ijuru. Umwami adufashe cyane. Ubwo rero ubuhamya bwanjye nibwo ngiye gukurikizaho muri makeya, kugira ngo bufashe n'ubundi nabwo abanyumva. Ijambo Uwiteka yashatse ko ritugeraho, rigera ku bankurikiye bose ni iringiri, barusheho kugenzura uyu mugenzi uvuga ko yatangiye urugendo rujya mu ijuru. Nabanza arebe ko yitondera ijambo ry'Imana. Nasanga yitondera, amenya ko no ku byasezeranijwe azabibona. Umwami adufashe cyane. Ndongera nkahumuriza abari mu bukene, ndahumuriza abarira ngo nibihangane, niba bitondera ijambo ry'Imana nk'uko mbivuze, Imana izabahoza. Abari mu bukene nabwo Imana izagira uko ibagenza, cyane cyane fondasiyo ni ukwitondera ijambo ry'Imana, ni ukubaha Imana ukagenzura neza kutanyuranya nayo. Nusanga utanyuranya nayo uziturize, utegereze ugushaka kw'Imana. Imana idufashe cyane. Twavuze rero uko twabaye mu bukene, umutware yagiye abikomezaho. Ndagira ngo mpumurize abantu n'ubundi bashaka bakumva birabagoye. Hari umunsi umwe wigeze kubaho mu ruhande rumwe, n'ubundi ijoro riba rije. Umwami adufashe. Ni ukuvuga ngo bigera nimugoroba nta byo kurya dufite ibigori 2 n'agafu k'inusu. Ni ukuvuga ngo naje kotsa ibyo bigori, umwe afata kimwe undi afata ikindi, shigisha n'igikoma, umwe igikombe undi ikindi, tujya kwiryamira numva nta mihangayiko, kuko nababwiye ko nari ndi mu bushake bw'Imana. Numva ko ariko Imana yabishatse, nta kureba hirya no hino, mvuga ko n'ibindi zabiduha. Umwami adufashe cyane. Ariko nenda gushyingirwa habayeho intambara, nubwo twababwiye ko ubukwe bwacu twashabishijwe 15 bitewe nuko bwatinze, abasabwa habayeho kongera kuzamura inkwano. Umwami adufashe. Babagejeje kuri 30. Bagejeje kuri 30, umubyeyi wanjye w'umumama atangira kwanga ubukwe. Ngo hajye ubundi wari ugiye gusabwa mu Kanage, hari nde wakubwiye ko? Ariko mama yavukaga mu Kanage, ariko atahakunda kuko yarigereye ahantu hafite ibiryo bishumbijeho. Nuko aravuga ati 15,000 bampaye ntabwo nzashyingira Abanage, tubundi uzabange nzashyingira ahandi. Ariko kuko ngewe nari ndi mu masezerano, nkatuza nkategereza ugushaka kw'Imana.
ndabwira abankurikiye muri iyo minsi numvaga igishakwa kimbanye kirekire nibaza ukuntu ubukwe buzaba batari kubwemera kandi aribo bagomba kubutegura. N'ibyo binyobwa byanjye by'amafaranga nta muntu bigeze baha inzoga, na mwene mama nta nzoga bamuhaye, ari na nyogokuru nta nzoga bamuhaye. Cyakora uwo bamuhaye inzoga ni marume na mama batisuma, abantu babiri gusa nibo bakoze ubukwe. Ariko butari bwaba ndi kujya nibaza nkajya suhuza umutima, Imana yampaye indirimbo ya 70 mu gakiza. Abankurikiye bose bazasoma iyo ndirimbo ya 70 mu gakiza. Ushoboye kuyiririmba bazayiririmbe. Iyo nahuraga n'ibibazo maze gushaka nakubitabwa amaso mu iyo ndirimbo nkumva ndahumurijwe. Imana idufashe. Iyo ndirimbo ya 70 mu gakiza ni yanjye yangwaniriye urugamba mu ngeri nyinshi n'ubu ikirugwana. Umwami adufashe cyane. Ni ukuvuga ngo n'ubundi ndagomeza guhumuriza abahura n'ibibazo. Habayeho igihe n'ubundi abajura baratwiba, Satani yadufuhiye, sigarira aho ngaho n'abana twagiye guhinga nta myambaro ufite. Ndibaza se ubu nzosubira ku rusengero bigenze bite? Ariko mu Mana harimo byose. Imana idufashe. Ubundi mu kibwiriza cyanjye ngiye ku ahantu nkabwiriza ubutumwa, hari ijambo rikunda kumbamo nkumva riraje ngo umuntu n'undi. Imana idufashe. Umuntu ni igisubizo cy'undi. Nuko ngo bamaze kunyiba abantu baranyambitse numva ndanezerewe, numva noneho ya minsi nateganya ntazajya mu rusengero, njya mu rusengero numva shimye Imana, numva ubuzima burakomeje. Ariko uhuza umutima nkurikije ibyo bajyanye nkavuga ati ibi ngibi barabijyanye, ariko nkahumurizwa ati nta kimana yaranyambitse. Imana yagomeje kushumbusha. Umwami adufashe cyane. Ndahumuriza abantu bakena bakabura uko bagenza, yanyagirwa akabura umwenda arumukiramo, nanjye byambayeho. Ariko Imana igihe kiragira naba natekereje ndabigenza gute, nkabona Imana ikoze mu bubiko bwayo ikanyambika. Umwami adufashe. Nta gishoro kizeho, ikanyambika. Imana igakora mu bubiko bwayo. Imana idufashe. Nitwitondera ijambo ryayo nta kitazadukorera. Igihe kimwe ndongera nkabaha ubuhamya by'igihe nanone naje kugwaza abagwayi 4 mu rugo. Ngwaza abagwayi 4, umupapa w'abana aragwara, umutware wanjye aragwara, ngwaza n'abana 3. Umwana umwe aza kujya mu bitaro, ajya muri koma, avamo atavuga. Ariko ndashima Imana ko Imana yamukuye muri koma akongera akavuga, imirimo yakoraga akongera akayikora. Imana irashoboye. Nuko ndabwira abantu bagwaje cyane bigakomera ko Imana ishoboye. Icyo gihe bagwaye nababwiye ko hari ukuntu Imana inkoresha. Icyo gihe bagwaye naje kubona izuba risirasiye mu gikombe. Ndavuga ngo Imana irampumurije. Imana idufashe. Kuko hari ijambo rivuga ngo izaturasira ifite gukiza mu mababa yayo. Imana idufashe. Imana yarampumurije, ngomeza kuba kuri iryo sezerano ko impumurije, irabegura bose. Ndashima Imana. Ndasaba kugira ngo abantu bagwaje bikaba bikomeye cyane hirya no hino ku isi yose bisunga Uwiteka umuremyi w'isi, umuremyi w'ibiremwa byose, afite uko yabigenza bikemera. Imana idufashe. Imana yagomeje kunkorera ibitangaza. Hari igihe cyagiye kijyana ababwiye ati twaje kujya ibigori 2 gusa n'igikoma, ariko hari igihe cyagiye kigera Imana igakora mu bubiko bwayo ikatugaburira. Twaba tumaze iminsi turi kujya ingimwe, ntangiye kwiganyira tuse Mana tuzabigenza gute. Nkabona Imana iraduhinduriye. Imana idufashe cyane. Ariko hari irindi jambo ryambereye inkoramutima ngo mubayisuzuguye nta uzagera mwakira gihugu, ariko abubaha Uwiteka nuko ngo bazakinagira nk'inyana zo mu ruhongore. Imana idufashe cyane. Iryo jambo ryo kumvira Imana rero sinyisuzugure, iyo nkoze kumbarutso biremera. Imana idufashe. Ndashishikariza abantu rero kumvira Imana. Ndashishikariza abantu kuba mu bushake bw'Imana. Harimo inyungu nyinshi.
nubwo bamwe batabishyikira harimo inyungu nyinshi. numvaga afite ishyaka nkavuga ati se nzavugira hehe ubushake bw'Imana ko mbona bugenda bucika intege mu bantu bakumva bashaka gukora iby'imigambi yabo. Nzavugira hehe gukomera kw'Imana, nzavugira hehe ubushake bw'Imana ngo abantu binjire mu bushake bw'Imana. Imana ihabwe icyubahiro kuko inyemereye uyu munsi wo kuvuga ku bushake bw'Imana, bukumbuze n'abantu, urubyiruko cyane cyane nibo mbwira, nubwo n'ababyeyi n'abagabo bajya mu bushake bw'Imana bakaburindira, ariko urubyiruko rwinshi cyane cyane ndarushishikariza kwinjira mu bushake bw'Imana. Imana idufashe. Hari irindi jambo ryambwiye ngo uko ufashe Imana niko ikubera. Iyo uyifashe nk'inyembaraga ikubera nk'inyembaraga, iyo uyifashe nk'iyoroheje ntabyo ishobora. Niyo mpamvu nujya mu bushake bw'Imana uzayifata nk'uko ibishoboye, niho izabishobora kandi bizatebuka vuba. Imana idufashe cyane. Hari ijambo ngiye kurangirizaho, n'ubundi ndasubira inyuma gatoya, n'ubundi ntarasabwa kuko ndi mu bushake bw'Imana. Hari umusore waje kundambagiza, aje kundambagiza numva ndamukunze, ariko atari ubushake bw'Imana. Ndavuga nti ubu ndamuhakanira gute? Nimubaza impamvu arambaza, nambaza impamvu ndavuga ngo iki? Nimara kumuhakanira bishidikanyaho, maze kubishidikanyaho ndamubwira ati nzabasubiza mugarutse. Bamaze kugenda hari nimugoroba, bihenze ninjoro Imana irankubita. Ubu nakubitiwe ubushake, niyo mpamvu ntabasha kujenjeka iby'Imana. Bihenze ninjoro Imana yaranyikubitiye, ndaremba numva umwuka gugiye kuvamo, ariko bucyo umwuka gukirimo nkajya ndayisenga nkavuga ati mbabarira Mana bigere mu gitondo ne gupfa muri iri joro. Bihenze mu gaseke nahise ntuma umwana ngo najye kumbwira, hari kuwa gatanu ndabyibuka, ku mudugudu wa Rushasho niho hari hanyegeye biruta, niho hari abantu twasengana mu cyumba. Batumaho ati nibaze basengere, narembye ntuma umwana. Bahise batebuka baraza, bahageze barasengera. Bakisengera Imana ihita ivugira mu muntu umwe, arahanura avuga ati namuhoye gushidikanya, mpita nihana. Maze kwihana rero numva noneho ntazongera kujenjeka, ngiye gutegereza Imana ikavuga. Niho nanakuye iryo jambo ryo kuvuga ngo igihe cyanjye nticyari cyagera. Imana idufashe. Ndumva ndangije, navuga byinshi ariko igihe ni gitoya. Ndumva shimiye Imana nayo imboho inyemereye kuvugira imbere yayo, nkahumuriza abihebye, nkabwira abantu bakeneye kunezeza Imana, bakeneye kuzajya mu kiriya gihugu, ko bagomba kugenzura niba bitondera ijambo ry'Imana. Umutware wanjye asenga Imana, Imana ibihererwe icyubahiro. Ni karibu. Uwiteka Imana ishobora byose, Imana ifite ubutware n'ubushobozi, Imana ikinga ntihagire ukingura. Turagushimiye kuri Imana nziza, ni ukuri imirimo yawe ntawayirondora ntirondoreka. Ibyo yadukoreye ni byinshi Data, birenze ubwenge bwacu. Data, uyu mwanya turagushimiye kuduhaye akanya ko kongera Nyagasani kumva ijambo ryawe, ndetse dutambutsa n'ubuhamya ku byo wadukoreye. Ni koko ijambo ryawe ritubwiye ko umuntu nagukunda azitondera ijambo ryawe Data, kandi ko nawe na Data muzaza aho ari mukabana nawe. Dushoboze kwitondera ijambo ryawe, kandi n'umuntu wese uzagirwa ubuntu bwo kumva iri jambo uzamuhe kuryitondera. Kwitondera ijambo ryawe harimo umugisha ukomeye, harimo ubutunzi bukomeye. Shoboza abantu bawe kwitondera ijambo ryawe, kugira ngo Nyagasani ibyo wavuze, ibyo wagambiriye kuri bo bibashe kubasohoraho. Turagushimiye Data uyu mwanya mwiza uduhaye, turagushimiye kugiye kudushoboza kwitondera ijambo ryawe, kandi ko ukoresheje umuja wawe muri uyu mwanya agatambutsa ubuhamya n'iri jambo
byari ku mutima we, nawe ukomeze kumugirira neza, ukomeze kumushyigikira, ndetse n'umwana muto nawe ukomeze kumwitaho. Mana twese ukomeze kuduhana umugisha mu izina ryawe Yesu, amen.